Ni mu mudugudu wa Nyakabungo akagari ka Bwinsanga ho mu murenge wa Gishari mu karere ka Rwamagana aho umwana w'umukobwa witwa Josiane Imanishimwe wari mu kigero cy'imyaka 11 yishwe aciwe umutwe n'umuntu utaramenyekana ubwo bari bavuye kuvoma n'abandi bana babashije kwiruka batabaza nkuko bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu babivuga bagaragaza ko bibateye impungenge abantu bagiye binanga ha barabahenda henda buri umwe afata umwana akaboko akaboko barabazana babaganisha rero bahaba makuru y'ibyababayeho bababwira ko uwo muntu yabateza ariko nubundi kari kose ngo bakomeje bamubona iruhande rwabo aho bageze rero ho bazamukagaho byabereye yabahagaritse ngo arabaganiriza arabanza abaganiriza bakuramo makuru ngo bakanemereza telefone ababaza ibitsina byabo abakobwa n'abahungu uwo hereyeho rero we yari mukuru yarutaga uwapfuye ngoramubaza ati uri umukobwa ati were ababwiye ngo nasanga abakobwa abo arabareka arabareka bagende ubwo urumva bamubyiganeho bwa ngo ngiye ndi umukobwa uwamubanjeho rero ngo yamubwiye ngo igireyo ngo nabibonye ko uri umukobwa ngo ugende wambare imyenda yawe ukurikiyeho rero we ngo yamufashe ngo aramukorakora ahantu hose ngo amufata umutwe ngo aramubwira ngo we ngo ndi umufite n'ubwenge wenda kwica ubwo rero mu by'ukuri abana bumvisha iryo jambo we yabivuze n'ubundi ngo ahita amufata ugutwi ahita atema ubwo abana birutse bari benshi bari nka batandatu keka ko bari nka batandatu ubwo rero abandi babonye bamutemye ubwo bahita bacika bariruka baratabaza namanutse nsanga aba hari abantu benshi mbese bahageze ni benshi umurambo uri aho ngaho nahasanze umurambo uri aho ngaho hari abantu benshi ariko noneho hari n'abasirikare bari bahari mbese abayobozi bari bahari ku murongo wa telefoni agaruka kuri iki kibazo umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamuduni Twizeyimana akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iperereza rikomeje hashakishwa uhisha inyuma y'aya mahano aboneraho guhumuriza abaturage abibutsa ko inzego z'umutekano ziba ari hafi kugeza ubu turacyari mu iperereza n'inzego dufatanije turacyashakisha inama twagira abaturage nuko bakwiye gutuza nta gikuba cyacitse yego birababaje kuba umuntu yabuze ubuzima bwe ariko ntabwo abantu bakwiye guhamuka ngo bumve ko ari ibintu byacitse batuze inzego z'umutekano zirahari umutekano urahari turakomeza gufatanya kurinda umutekano kandi n'ababikoze ndibaza ko bazafatwa bagakurikiranwa ikindi ni uko dusaba ababyeyi kuba hafi y'abana babo bakirinda kujya batuma abana ahantu batari kumwe n'abantu bakuru ahantu babona ko hashobora guteza ikibazo cyane cyane gutuma abana amasaha y'ijoro umwana yakwiye kuba ari kumwe n'umuntu mukuru ariko ubwo bakomeze no kudufasha abantu bajye batangira amakuru ku gihe aho babonye ikintu cyose giteye amakenga bakwiye kwihutira kubwira inzego z'umutekano kujya dufatanye dukurikirane turebe ko kidashobora guteza ikibazo ubwo twakoraga iyi nkuru mu gitondo cyo kuri uyu wa kane umutwe w'umwana ukaba ari utaraboneka gusa twakomeje gukorana bya hafi n'inzego z'umutekano maze bigeze ku gicamunsi badutangariza ko umutwe w'umwana nawe ubonetse hari amakuru yavugaga ko n'umutwe wari wabuze waba wabonetse cyangwa ubu baracyashakisha umutwe wabonetse Shimwe Josiane akaba yari umuhererezi mu muryango w'abana batanu aho babanagana nyina Musengimana Francine Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba ntibisaba kwinjira mu nzu izaba abateka yasigaje inyuma ngo urebe mo imbere kuko habomotse bagiye bahashyira imyenda yashaje abana bo mu kagari ka Mata mu murenge wa Nkungu aho bavuga ko bateye impungenge n'aya mazu agiye kubagwaho kuko ngo hatagize icyo ubuyobozi bukora byarangira aya mazu abishe ngo nyine na ba data ariho badusize nuko natwe dufite ubwenge dusangiye ngo nyine ari aha ngaha twibereye ntase ko inzu nyine muri kona nyine zimaze igihe zikaba zigomba kugwa nyine kandi mubona nyine inzu z'ibiti nk'izo kandi bashahiya niho nihakubitira urahe inzu z'ibiti nk'izi ngizi murabona ntabwo zigomba kurangiza nk'imyaka nk'itanu cyangwa icumi urabona ko n'uyu mwaka ni urangiza yewe azaba ari ahanyagasanya kubanza kwa mungu ndetse twabuzwa n'iki kwinjiramo nyine harimo dutaha nubwo
ubwoba bwarashije kuko icyo tugeneye ni ukubaho cyangwa mukatureberanye ukuntu namwe mugomba kuzivugurwa kuko rimwe tureba ubwo se nabivugura none hari bya biti mfite ari amafaranga se mfiteho ngo kikibora ngende ngo nk'ibiti nka 15 wenda tushaka kuvuga twavugurura nyine wenda nayo iyo ya nakoba kamwe na gato yafitije ese murabona nk'ubu ibiti bimaze kubora birarangiye kweri kabisa gusa murabona arahisigara nyina ari Ranyene bireba ureba deba bituba ubona bitubakishije imyenda kugira ngo umuyaga nusa nibura uyo amuyaga uhisha yamashahe yamashahe nubonda karenga kagera no munsi cyatujyamye nijoro turihe tuti none nta buramuka nta kundi ubu inzu zigiye kutugwaho abana barashize izo nzu reba zimwe zigiye kugwa inzu zimwe za yari yaguye yagizwe n'abagira neza baza bamurwanaho inzu barazubaka gutya baramwubakira turi adutoya tubiri ariko koko urebye uboneza inzu zacu zirashaje abayobozi baraza bakaza kudusura abayobozi baza ati iki kibazo koko tuzagitanga tugategereza tugaheba tameze gutya igihe nahengamye gutya hari hizigiye zihengamye cyangwa se no hejuru amabati hari nizagiye zibomukamwe hejuru amabati agasa naguruka ndetse hari nizagerageje gusenyuka icyifuzo cyabo nuko bakubakirwa inzu nabo bakajya babona aho barambika umusaya kuko imvura ivanze n'imbeho bibarembeje cyane ko batuye munsi ya pariki ya Cyamudongo amaraba icyifuzo twabatuma ni ukudufasha ubufasha mukareba ukuntu mwatwubakira natwe tukava mu bwigunga izi nzu ikintu kigomba gukorwa wenda mwadushakira ubufasha mukadusanurira zimwe zigiye kugwa reba imyenda niyo twagize ibintu byo gukoma imbariro ntazirimo ntawe maso araguhuri irebera uko mwatuvuganira nyine wenda bakongera bakadusanurira nawe urabibona ko bari batwubakiye ariko nibundi ukabona inzu zigiye kutugwaho ariko nyine mwatuvuganira bakongera bakatwubakira umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti avuga ko abasigaje inyuma n'amateka bagiye kubasura cyakora akaba bizeza ko bazubakirwa mu bambere buriya icyambere ni ukubanza ugasura umuturage utaza kuvuga ngo mubahe amabati adafite nubwo bushobozi se amabati se yagira ati niyo mpamvu rero no dushyiraho na gahunda murabizi ko mu minsi yashize twatangije gahunda ya cingando umuyobozi mubawe iyo gahunda rero bigamije kujya kuganira n'abaturage ukamenya umuturage ikibazo afite ni ikihe n'icyo akwiriye kubafashwamo kuko ntabwo wavuga ngo uramuha amabati gusa adafite n'ibiti adafite n'izo mbaraga niyo mpamvu dushyiraho gahunda z'abati abangaba bakeneye amabati abangaba bakeneye noneho kuba inzu twayivana hasi tukayisakara tukayihoma mu muganda n'iki ubu noneho twatangije n'urugerero uru rugerero twaranaganiriye n'aba bantu urubyiruko rwacu rufite ubushake turaza kurukoresha mu izo gahunda zose z'imiganda abo bose tube twabasha kugenda tuba tububakira nk'ubu uyu mwaka turimo tunavugana hari amazu twiyemeje kuba yuzuye ubu tugeze amazu 250 uyu munsi amaze guhabwa isakaro n'iki ku buryo iminsi mike ya mu by'ukuri ayo mwana y'abazima yuzuye twanayahomye twanayakinze iyi miryango y'amateka yasigaje 27 ikaba igizwe n'abantu 171 bavuga ko imvura iguye bahita babyuka bakicara abenshi ngo bakarara bahagaze bakicwa n'imbeho ndetse n'umuyaga utandukanye uturuka muri pariki ya Cyamudongo Akimana Ernest BTN TV Irwamaraba mu karere ka Rusizi Chanya tunahitaji saa hizi ni pesa zetu. Hatuhitaji kingine kitu. Ni pesa zetu. Hivi vitu vya pairo tushabishiba. Tumebishiba. Iminsi bayitanu bamwe mu bakozi ba kampani icunga umutekano wa ISEC bategereje umushahara wabo ungana n'amezi 2 ndetse abantu ungana n'amezi 4 kuri uwo amaso akaba yaragiye ahera mu kirere bikaba ari byo byatumye bafata umwanzuro aba bakozi kuzajya baza gutonda ku cyicaro gikuru cy'iyi kampani nk'uko bamwe mu bo twasanze babidutangarije twari twaje kuri office kubaza ikibazo kijyanye n'umushahara ukwezi kwa gatatu n'ukwa kane ngo batatwishyura ngo babirimo ngo konte ngo zagize ibibazo muri konte amezi 2 se bakibirimo bataduha amafaranga kandi twishyura inzu twishyura n'ibyo kurya kandi byaranahenda ariko hashize amezi 2 tudahembwa nari nahavuye ku wa mbere uyu ubu twatangiye ejo bundi bavuga ngo ntabwo birenga ku wa kane bataduha amafaranga ngo tuzagaruke niba tubona bataduhaye tuzagaruka ari ku wa kane naje barambwira ngo wahaza cyangwa utahaza amafaranga ntayo muri bubone n'ejo ntayo muzabona
nimutegereze mbega badoza muri kuwa kabiri wo abazana ati muri dukuyobora akakubwira ngo muri company ya ISEC habema andi mafaranga mbega nyine ntaga buri bazahenga henge kakakubesha kwakunda ukomeza akazi ariko tumaza amezi abiri tudahembwa nyine ukwezi kwa mbere kurajya akatubwira ngo muwe muretse muri tatu turabahemba turahemba ukwezi kwa kabiri kwa kwituyemo tudahembwa ariko hari n'abandi bagenzi banjye bahura n'icyo kibazo bavuga ko bafite amezi arenga atatu cyangwa abiri ari bigenda bagenda mbese bigenda ariko bigenda bigenda batubwira ko baratubwira ngo ejo tuzabona amafaranga ejo muri tuzabona amafaranga tugategereza bakatubwira ngo banki yagize ikibazo nuko bakatubwira ngo banki bw'amafaranga bageje kuri banki twamagara kuri banki ntabwo tugasanga nta mafaranga ariyo mu maposta yose bafite bahemba CHK bagahemba mu mujyi bagahemba naho bita RPRS abo ngabo nibo bahembwa mbere abandi bagasigara batarahembwa twibaza impamvu bahemba ibice bimwe ibindi bigasigara abandi biba bimeze bite ntabwo ari ukwigaragambya kuko n'ubushize twaraje hano haba n'abafata ibinyabiziga barabifatira mbega nyine baduhoza muri ibyo ntabwo ari ukwigaragambya kuko tuba twigaragambije tuba twateye n'amabuye haba computer haba amamodoka arimo nitubishobora tuzabikora tubijyane kuko twakoreye amafaranga yacu ntabwo twakoreye ubusa naraye amajoro ndarira akazi kawe ntabwo nari amajoro ndi mu gitanda ndyamye bakomeza bagaragaza yuko kuri ubu imibereho yabo ikomeje kugenda irushaho kwanga ndetse bagasaba ko bakagombye kuba bakorerwa ubuvugizi bakishyurwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya bakavuga ko biteguye no kuba basesa amasezerano bafitanye n'iyi kampani ya ISEC kano kanya njyewe mfite piriya bizarangira ku cyumweru kandi nyirinzu mubwira ngo ntegereje amafaranga ukwezi kumwabiri rero ntabwo ari ubwa mbere n'imyaka ishize yose ndabizi ko bajyaga banyura kuri televiziyo ariko ntabwo ari rimwe sikana twebwe turasaba kurenganurwa kuko turi kurengana aho icyizere nacyo ni ukudoza muri ejo kandi nawe ubaye nge wakumva ikibazo cyacu amaherezo ni uko mwadufasha mukajya muri minisiteri ishinzwe umutekano mukatwishyuriza bakareba nabi icyo badufasha kuko twe turi abanyarwanda kandi turakora ngo twiteze imbere kwavuga ngo nidukore tuve hamwe tujye ahandi dukure amaboko mu mifuka nta bwoba mufite kuba mutanze amakuru ko mutarahemba ko muhita muhagarikwa ku kazi nta bwoba dufite guhagarikwa n'ubundi ntabwo turi busubire mu kazi kuko ntabwo wakora udahembwa ko uzakora usinzire bagusange ku iposita banakwibe byaruta ugataha ukajya kuryama kuko byaba ibindi iyo bakwibye baranakujyana kugufunga mbega urabireka kuba kuri kampani n'ubundi bahemba ari uko ngo bajye kuvuza induru bahemba ari uko induru zavutse oya kutwirukana ntabwo n'ubundi tuba mu mujyi wa kigali ntabwo ari ahangaha twakoraga honyine n'ubundi nubwo baduhaye akazi tuzajya n'ahandi baduha akazi ubwo rero nibaduhemba amezi abiri yacu bagumana akazi kabo imbogamizi turi guhura nazo ni uko turi gukora akazi kabo kandi dukodesha amazu kandi turya amafaranga tudahinga muri kigali ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umwe mu bakozi b'iyi kampani ya ISEC imaze adusubiza mu magambo yagira ati reme aba bantu barabara kubeshya batagukoresha amakosa rwose nta mukozi n'umwe utarabona amafaranga rwose nibategereze amafaranga agere ku makonti yabo rwose ibyo ntakubwira ndabizi yes si iyi kampani